Muraho neza mwebwe muba mudukurikiye muri mu bice bigiye bitandukanye ndetse hirya no hino, mwebwe mudahwema kuba mwarakoze amasubscribe, tukaba tubashimira cyane. Rero nta zindi nkuru tuba turi kugarukaho, rero ni inkuru ziba ziri kugenda zivugwa hirya no hino rero z'abasitari baba baragiye bahura n'ibibazo ariko bikarangira ubuzima bwabo busa nk'aho bwangiritse. Rero nkwibutsa, niba ukiri mushyashya rero kanda ku ibuto ya subscribe, wibuke no kuba wakora ku nzogera kugira ngo tujye tubana muri ibi biganiro. Igihe tugiye kubanamo rero ni Kwizera Jean de Dieu. Rero ntuve ku murongo, rero ndaje nze nkubwire iby'iyi nkuru ya Jackie w'i Rwanda, tuzi koko ari amarozi bamuroze akaba ari kwivuriza mu gihugu cya Uganda. Rero ntuve ku murongo se cyangwa ubumwe, ndaje nze nkubwire imva n'imvano yabyo byose. Rero ni amakuru aba ari kugenda acicikana nubwo bamwe hirya no hino baba bagenda babeshya rero, ariko twebwe ntabwo tuba twakoze inkuru z'ibipapirano, twe tuba twakoze inkuru za nyazo. Rero ni nyuma y'aho Jackie w'i Rwanda rero bisa nk'aho arembye cyane, biri kuvugwa yuko kuri we ko ashobora kuba yararozwe rero, ariko ntabwo ariko bimeze. Rero hari ukuntu buriya umuntu aba asambana cyane se cyangwa akagira ingaruka zo kuba mu mutwe we byakangirika bitewe n'uko yasambanye cyane. Rero uyu Jackie w'i Rwanda rero ni kenshi na kenshi ajya ku mashusho media agiye atandukanye baba bamutumiyeho, akiyemera ko ari indaya kandi ya ruharwa yemewe cyane. Kandi bavuga yuko ko biriya bintu iyo ubikunze se cyangwa ukabikora cyane, ubwawe mu bwonko bushobora kwangirika bigatuma umubiri wawe wabura imbaraga, ugatakaza vitamine nyinshi cyane. Rero ngibi bya Jackie w'i Rwanda rero bari kuvuga koko ari amarozi, kandi nawe akabyivugira ati barandoze byange bikunde. Ese Jackie w'i Rwanda yaba yararozwe koko nk'uko babivuga? Ese bwaba ari uburaya bwe kuko yaba yarakoze uburaya cyane akaba aribyo biri kumugaruka? Erega ntawamenya ikintu kiba cyishe umutima w'umuntu. Bamwe ushobora gusanga bari kuvuga ngo ni uburozi yariye, ushobora gusanga atanaribwo. Abantu benshi cyane duhana indwara nyinshi cyane, hari abo dufite indwara zitandukanye, hari abo dufite indwara za sida, inyinshi cyane zigiye zitandukanye. Rero ni kenshi na kenshi rero uzasanga abantu nk'abarasi cyangwa abantu bagiye batandukanye utamenye ko banduye virusi itera sida. Ugasanga ni ibintu bashobora kuba bahisha cyane no kugira ngo babyereke itangazamakuru bigasa nk'aho bibagoye cyane. Aya ni amakuru njye nicukumburiye, ndayacukumbura neza, nsanga yuko ko buriya atari uburozi ahubwo ni virusi itera sida. Urumva rero akenshi na kenshi abantu bakunda kuba babeshya rero ubuzima bwabo bwajya mu kaga se cyangwa babona yuko ko bigiye kurangira ari ryo herezo, bagatangira kuba bavuga ngo barabaroze kandi atari ryo herezo. Kandi umuntu afite indwara amaranye igihe imyaka n'imyanika, ariko akaba yihisha azi yuko ayihisha abanyarwanda se cyangwa abantu bagiye batandukanye kugira ngo batazabimenya. Rero ngayo nguko ibya Jackie w'i Rwanda rero, kanda subscribe wibuke no kuba wakora ku nzogera kugira ngo tujye tubana muri ibi biganiro. Njye twaba turi kumwe rero ni Kwizera Jean de Dieu, reka dusubire ubutaha.